Guys, hope ko muri amahoro. Sasa nabonye ya video ya Mpano ari gukora urukundo n'umukunzi we. Hari abantu bamwe kuri X, hari umuntu nabonye wavuze ngo ya Mpano, ngo wa muhungu we, ngo uradutengushye. Undi ngo uyu muhungu ngo bazamupime ibiyobyabwenge. Undi ngo ya Mpano, ya Mpano. Mureke mbabwire, ya Mpano nta muntu yatengushye, kuko ntiyari ari mu gatsiko wenda k'ibiremba ngo mube mwasanze atari ikiremba ngo mubone ademara ngo mwumve ko yabatengushye, sibyo? Ya Mpano ntiyari ari mu gatsiko k'abatinganyi ngo wenda ngo mubone atari kurya gukora urukundo n'umusore mugenzi we, wenda ngo mwumve ngo yabatengushye. Nta kintu ya Mpano yakoze kirenze, buriya ni ubuzima, sibyo? Kandi reka mbivuge muri ubu buryo: wenda uwakoze ikosa ni uwafashe videwo ye akayishyira ku gasozi. Uwo nguwo ni nawe ukwiye gukurikiranwa. Ufata videwo y'umuntu bwite, y'ibintu iri muri telefone y'umuntu, yarenza akayishyira ku gasozi against he or her wish, sibyo? Naho ubundi ibirebana no kuvuga ngo umuntu ngo yifashe videwo muri telefone, Abanyarwanda mwese murabizi, benshi muri mwe muri indaya, turi kubyumvikana. Ari abagabo mufite abagore, mufotora ibitsina byanyu mukabyohereza abana b'abakobwa, abakobwa nabo bagafotora ibitsina byabo bakabiboherereza abagore bari mu ngo. Namwe mufotora ibyo bitsina byanyu mukabyohereza utwana tw'udusore cyangwa abandi bagabo batari abagabo banyu, sibyo? N'abagabo nabo bagafotora ibitsina byabo bakabiboherereza, mukabyohererezanya. Umwana w'umukobwa usanga aryamana n'umuntu ungana na se, umusore ukiri muto ugasanga aryamana n'umuntu ungana na nyina. Hanyuma abagore muri kuryamana n'abagore bagenzi banyu, abagabo mukaryamana n'abagabo bagenzi banyu, muri abasambanyi 100%. So kuba rero umuntu yafata ibintu nka biriya, yakwifata videwo ari gukora urukundo, nta birenze birimo. Ikirenze ni uwayifashe akayishyira ku gasozi, sibyo? Ikindi, ya Mana, arya icyana cy'inzobe. Uzi umwana uba uri inzobe? Mureke za nzobe muba mufite mu maso, mwakuramo amabuno yanyu akamera nk'aho ari ya mabuye bakoresha amashyiga barimo barateka, ugasanga amabuno asa umukara, mu maso usa inzobe. Umwana asa inzobe ahantu hose, bro. Ya Mana, arya icyana kiri tayari cyikundiye muganga nyine, sibyo? Kandi mwe mwese muba muramucira urubanza. Wenda hari ibintu mukora, hari ukuntu umuntu apostinga ibintu agira ngo abantu bagucire imanza, bakuvuge ibintu bigiye bitandukanye bigusenye, sibyo? Mwe mwese muri kumucira imanza, keretse nimba mugendana uturegera mu mapantaro yanyu, udusununu, kuko nabonye y'abana afite 15 inch, afite umuzigo, umwana afite umuzigo. So ntago ya Mpano yaciye, nta nka yaciye amabere. Ibitsina by'abantu benshi byagiye bijya hanze, abirongoje amacupa, bagaragaye bikinisha ku ma video call he na he. Ibyo ni ibintu bisanzwe, mwimucira urubanza. Ahubwo RIB ikurikirana uwashyize mu mashusho hanze, yatumye iyo videwo yisanga muri telefone yanjye kandi ya Mpano tutaziranye. Ibaze ugafata, man, ugapostinga videwo ubibona ko umukobwa akuyemo ikabutura, ariko ukumva nta soni ufite zo guta ubusa bwabo hanze, ukumva nta bwoba biguteye, uba uri umugome. Namwe murimo muraza muca imanza, muca imanza mwese. Utarya umunyu arya urusenda. Mwese murasambana, mwese murasambana. Buriya bagiye mu matelefone yanyu, ibintu basangamo bakumirwa. Bamwe mutunze n'ibitsina by'abagabo batari abanyu mu matelefone yanyu, abandi batunze ibitsina by'abagore batari ababo mu matelefone yabo. Nta kintu kirenze ya Mpano yakoze cy'igitangaza. Yamekingaga urukundo n'umukunzi we. Bamwe noneho muri mwe muri no mu ngo mushobora kuba mukora urukundo mutanaseka, mu gihe bo babanza no gukina, baba banakirana, baba babifeelinga, baba babyenjoyinga. Wasanga mwebwe niyo mugiye gukora urukundo uvuga gira vuba nigendere, mufite imishiya. Ariko abana bo bafite urukundo, bakora urukundo bafite n'urukundo. So mwibigira ibintu birebire. Urumva nta gishya cyabaye, nta kirenze ya Mpano yakoze. Urumva cyakora icyo nabashije kubona, afite umuzigo. Ajya we afite umuzigo. Ikindi, afite icyana cy'inzobe, afite icyana cy'inzobe pe. Ya Mana, afite icyana kiri tayari cyiza. Hari ibintu rero abantu bashyira ku gasozi wenda bagira ngo basenye abantu cyangwa babatandukanye, ugasanga barabakomeje. Ariko mujya kuvuga ngo ya Mpano, ya Mpano, ya Mpano, nta muntu udasambana, papa. Mwese muri indaya.